Pazo mvi ruhande jya guhagarara hirya nakubwe tutazongera kunyegera. Ariko se ko negamiye hano mugeze ntani. Pazo umva ibyo Anika gusaba. Amakosa wamukoreye ntuyazi. Afite impamvu yo kuguhunga. Ariko si mukobwa wanjye atako twari imitwejyanye yabaye iki. Waririmbye se ubikwiriye si impuhwe twakugiriye. Ako mwabonye ukuntu Pazo yaje areba tumubwiye ngo turamubabariye naze turirimbane. Dore kuza yamwaye umva yarameze nk'akaguru barekuye bari bagafungira. Reka mwanyihaye nta nisoni. Ariko shani uri n'umwana mwiza ukuntu wamubabariye ukemera ko turirimba. Sha muto byatewe nakagabo wakomeje kumusaba imbabazi. Gusa nyine ntibyarangiye Pazo wowe ubimenye. Ngwiki? Ani ibyo wabyita kugenzi ko ubimenye. Murekera aho we. Gusa nanone tujye twemera. Sibyo Pazo yaje rwose wagira ngo twari twarepetanye. Ibyo byuvugishije ukuri pe. Yakoze ku buryo nta warabuko katigeze arepeta. Sha Pazo gongaho mwana. Nyuma mu kazi kose mwana. Yewe simbibona gutya. Kandi ibyo sibyo yajya yitwaza akora amakosa ngo bazajya batanga imbabazi. Igorade kuko iyo adahohotera Nike yiha kumukoraho ngo bitume tumuhagarika. Aba yarepetanye natwe akarimba neza birushijeho. Kabisa. Pazo ugomba kumenya ko twakwemereye kugira ngo wisubire. Kandi twese tube hamwe nka group. Ngira ngo murabibona ko kubangabira adahari twese tutishimye. Ahubwo se sha nta maguru yangabiri. Ubwo meruka ku bitaro mama we yari ameze nabi cyane. Mbese ngabiri ntabwo yorohewe pe. Ahubwo we nugupanga tukajya kumusura. Kuri pe chape. We twiruke mwemate dutanga mu ishuri. Urabona ukuntu ari kwihuta. Komeza tubwire Rozari ihanganira kuzenda kumwinzi. Ikimbabaje se ukubura ubuzima. Niki? Mbabajwe nuko abana banjye bazasigara. Ariko gusa niba aramenye icyo ngwaye. Kunde dogite. None se ko ntacyo twabihinduraho. Iyi miti ngwaye izajya gufasha gukorohereza uburibwe. Muraba mutashye rero nyumva urembye ni kuzagaruka. Urakoze muga. Wenda yabisunikira iminsi. Nge rero nkomeje akazi. Ubwo turasubira mbere yuko mutaha. Yewe urakoze muga. Papa cyusa. Usabana ko. Mabite. Mwaramutse mute papa. Ni byiza. Ni byiza ngabe. Ese ko musa nkabikanze mama wameze neza? Yego ngabe. Naramutse amahoro kandi dogiteri amaze no kudusezerera. Ubu mukanya turataha. Imana ishimwe ko dutashye. Ariko se kumbona nta morale papa. Izi se ni impapuro muganga yasize aha? Zana hano yewe izo mpapuro ngabi. Ni imiti rega. Papa, ni bikiri kumisha. Kazu, butike bimaze ko kuzamura pe. Umenye icyo gikarito cyuzuye urufaranga. Aha, Kristi nawe. Ibiceri bingahe naze mu nibyo byujuje ikarito. Kazu, iyo ndirimbo tayikoramo rwose. Inyibutso uka bwa Moses na Nuwarita. Moses se niyo yaririmbiye Anuwarita. Reka da. Yacuranzwe mu bukwe. Maze Valentine na bagenzi be nabo babyoshye ibirori karahava. Kuba abana bo muri saa kubanze batoroshyera. Narahombye rwose kutawutaha. Cyane. Wumve ko n'indirimbo yaririmba ikindi mu mutwe. Ivuga ngo Karisi. Ubanza barakwemeje byo. Baranyemeje rwose. Nyuma y'icyumweru cyose buriya bukwe burangiye uracyabwirahira. Ndakubwira ngo buriya bukwe bwari bwiza. Ariko bwishwe n'ikintu kimwe. Ni iki se cyabwishe Karisi? Ikanza Norite yahayiriwe tango yambare. Byarambabaje. Iyo kanzu umugore wawe yari yambaye se yari imeze ite Karisi? Yewe ntabwo yari mbi. Ariko kuntu yaramushushanyije ikimero. Sha abantu bose bamurangare bavuga ngo araberewe. Barashima umugore wawe ko yaberewe? Wewe ukakurakaza aho byaguteye ishema. Ariko Kazungu uransetse. Erigura n'umugore wanjye babavuga. Tabyumva n'umugore wawe. None se nyine. Ariko se muri ibyo byose umbwiye niki cyakurakaje koko? Valentine, uziko akagakayi kawe wanditsemo indirimbo nziza. Iyi tuzayiririmba. Uski yabafashe ingwi umukobwa n'umuhungu. Ko Sakwe sirimo abakobwa n'abahungu umva. Ntago bizatugora kabisa. Mureke mbabwire. Iyo ndirimbo ni ijwi ry'umuhungu. Ninjye uzaharirimba. Kubera iki se?
ntabonye se ko mu bukwe bwanyu wahita nahatwitse ibyo kandi wari wabiryoheje wa ikipazo ko twarimbaga nka groupe se wabiryoheje wenyine wana kagabo akajwi kanjye kagezemo bihita bibubuki neza neza abantu bose bambwiye ko ndi wadanje maze saro utayibonye se mwana ariko pazo ubundi ubwo nta soni ufite umva ubwiyemeza ufite hejuru y'amakosa wiri gukorera abantu nta soni nuko agira umushiyani genda ese niba abantu baranyibwiye ko ari njye waririmbye neza mbizire ariko pazo ni gute ushobora gutinyuka kwirata gutya uzi ko utari uri no muri sakwe ku munsi w'ubukwe erega iyo tutabishaka nta n'ubwo wararirimbye kuri uriya munsi nyamara pazo ukwiye kujya utekereza mbere y'uko uvuga no kugira icyo ukora kandi ntugapfe guhubuka kuko ibyo wakorera nike ntibyari bikwiriye wapima ntatazagira umuntu umenyera njyewe wumve pazo ntabwo nakubabariye mu bigaragara nta n'ibyo ukwiriye Valentine bine tujye mu ishuri nkwibwira ariko wane ko rubizana wapi wane ntimugende sikigariwe ariko sha pazo buya ni ibiki ubukoze ko kisi wowe muziki nari narishimye kandi kiyakubabari ukagaruka muri sakwe none urabona utari kwibuza amahirwe koko Valentine karamani reka twicare hano ntabwo nshaka ko bari abahungu bumva icyo ngiye kukubwira karamani icyo ugiye kumbwira sha Valentine pazo aracyanteye umujinya reka ariko buriya yumva uburemere bw'ikosa ryo gushaka kunsoma nyanyikoreshwaho noneho nta nubwo yigeze asaba imbabazi karamani ubwiyemezi bwa pazo ntabwo bwatuma aca bugufi ngo asabe imbabazi ahubwo se buriya azi akamaro ko gusaba imbabazi sha Valentine karamani mbashimiye kuba mwarifatanyije nanjye mu kibazo cyanjye na pazo ariko nanone ndumva mukwiye kumureka akagaruka muri sakwe kuko n'ubundi ni njye njyenyine dufitanye ikibazo ntabwo ari sakwe oya ni ibyo pazo yagukoreye twese byaratubabaje ntabwo yari akwiye kwitwaraho muri buriya buryo ikimbabaza kurusha ibindi rero ni uko pazo atumva n'ikosa rye sha njye mbona ntasobanukiwe imitekerereze ya pazo buriya ni ibyo pazo akora binyibutsa ukuntu papa wanjye tubaha mama habe na gato birumvikana Valentine kandi wihangara papa nawe ni kuri aba ameze mu rugo aba ashaka kuba ari hejuru y'ibintu byose yumva ko icyo ashaka ari cyo kigomba gukorwa bihanganisha Valentine gusa abantu nk'abo bagakwiye guha agaciro abandi njye nkwemerera ubufasha mu gukemura ikibazo ufitanye na pazo azamuka hasa n'ahamanuka turi kumwe bite gigi yewe shani wowe ngabi yambisha ngo mutwari dukumburanye pe nanjye nari mbakumbuye ahubwo ndumva ngomba kuza ku kigo cy'urubyiruko ngahura nawe muri sakwe mwese nkabayambira nguraza mama wawe yorohewe yorohewe ahubwo yavuye mu bitaro uyu munsi ubu ari mu rugo yewe mbega byiza biranshimishije pe yego ahubwo gigi mama agiye kwizihiza isabukuru y'amavuko vuba rahira mwifurije kuzagira isabukuru nziza pe urakoze none narinje rero ngo unyishyure ya mafaranga mfitiye nzamuguriramo kado ibaba we shangabi mbore ni ukuri nayo mfite nayishyuye inzu yose kandi bizinesi y'amagi maze igihe igenda nabi ngo iki gigi ibyo ntabwo uri bubimbwire buri gihe ni ukumbwira kandi hashize igihe pe urumva kumvikane ngabi nyihangana no kuri nanjye sijye ni iminsi mibi urabona ko ndi gukurira akazungu ngo mbone imibereho gigi ndakumva pe ariko ugerageze uyashake ndayakeneye cyane ngabi birumvikana pe urumva nyuma y'iminsi yose mama amaze mu bitaro numvaga nshaka kumugurira ikintu kimushimisha shangabi duva mbabajwe n'ukuntu nabonye amafaranga yawe ariko ngiye gukora ibishoboka byose nyashaka icyumweru gitahanze aba nayabonye nyaguye ngayo nguko rero riberata we twatashye uyu munsi urebye Rosalia yorohewe kandi tugitereye yamwandikiye imiti azajya anywera mu rugo imana ishimwe disi nanjye nabuze uko mbageraho oya rwose ribera ntugire ikibazo pe ahubwo narinje kugushimira ku bufasha Valentine yaduhaye yarazaga agatekera cyose na ngabo akabakarabya agafasha ngabira imirimo mbese mwarakoze pe erega ubucuti nicyo busobanuye yagombaga kubikora ribera karame mujye mwishimira ko mwabyaye neza pe Valentine ni umukobwa w'umutima nongere mbigusubiriremo ni umukobwa w'umutima pe mwamureze neza rwose urakoze cyane nk'ubitowe gusa ni ibisanzwe gufashanya ntacyo wabinganya ubu simbafashe ubu hari n'igihamya yindi nkeneye muzongera kumbeshya iki kandi mbifatiye
ese ni wowe mugabo mwiza erega twabonye umushyitsi ni nkubito ya nshuti yawe ese uraho urakomeye karisiti we ndaho ibiki ndaho nyine ibyo mwari murimo se byatuma nkomera kahore ndakubaza icyo uri kumara mu rugo rwanjye dore ngo aramwara mwarase mwazwa n'iki karisi ko nabasuye nk'uko bisanzwe ese biranasanzwe mama mbwira icyo ukora hano ibindi bubiretse akanakomera rwose nari nje kubabwira ko twavuye mu bitaro bashimira kubw'ubufasha bwa Valentine aginya ugira ngo se nibagiye ibyo wavuze ku mugore wanjye cyagiye mu bukwe bwa Moses ariko bakagakunguka arasura iki yego ko baba rero karisi ibyo utekereje si byo na gato dibera cece ko ntacyo nkubajije nako hita usohoka ubundi urakora icyaha reka nigendere umva karisi nk'uko ribera atabikubwiye utekereje ibitari byo pe reka kugira amahane rwose nkubi niba ushaka amahoro ubona urenga mvira mu rugo bitaraba nabi Gigi yo mvuye ku ishuri ndavuga ngo reka nkunyureho tujyane muri repetition wapi Valentine sha ubu ndi gutwaza abakiriya bakazungu kugira ngo mbone amafaranga yo kwishyura ngabire yego disi gusa ndi kubona nta murara ufite noneho marare se sha iki mwana Valentine uzi ko nta n'ukwezi nsigaranye muri iriya nzu mbamo yo Gigi sha ihangane pe ubuse ko kuzabigenza gute Valentine ceceka ubu ndi kwibaza ukuntu ngiye gusubira ku muhanda nkumva umutima wanjye nturi kubyakira oya Gigi nta gusubira inyuma gusubira ku muhanda si cyo gisubizo igisubizo ni ukugishakira ahandi sha nkeneye amafaranga atari make ubu nzayakura he koko mfite ideni rya ngabire kandi mfite n'irindi rya kazungu sha nidanje mwana kwiki ariko Gigi ni gute wafashe amadeni abiri yose koko uri gufata ideni rimwe ukarikoresha neza abantu bo mu bisubizo muransetsa ariko ubundi igihe nabwiraga ibyanjye umuntu utazi ubuzima bwo ku muhanda uko bumera nshaka iki Gigi ntabwo ari ikibazo cyo kutamenya ubuzima bwawe pe kuko erega nta n'umuntu uba mu buzima butagira ibibazo sibyo ndeka Valentine icyo numva ni ukuntu wari ufite ibibazo ukagira n'imbaraga zo gufata amadeni abiri yose Valentine nabyo nakirirwa ngusobanurira utabuze icyo abwita ubumera reka nicecekere sha Gigi ni ukuri ntiwumve ko ari ukugutetaho nakubazaga gusa nyine ubwo ufite akazi kwa kazungu wenda uzagenda wishyura buke buke shinangaye se Valentine kazungu amabitatu ku kwezi hanyuma ubwo nagira imana nkabona uwo ntwaza akamadezi ubu se urumva yarangaye none se amagi n'ubunyobwa Gigi hose se ugira ngo nkure amangahe kandi wumve ko n'iriya nzu nayo nyikodesha bitatu sha cyanjye ni danje sha Gigi ihangane pe none se hari umuntu utekereza wumva wasaba ubufasha basi sha tante yamaye nimero ya mama ubu ndayifite ese karisi kuva igihe washakiye ukagera n'aho ujaganyura imyenda yose yo mu bikapu ugaterera hejuru ibintu byose n'icyo uri gushaka cashika Hussein ahubwo hari agacupa nagutumirije kwa kazungu waza muri saro ukagafata kabiri kanga se ntumiriza amacupa reka nze nkureho agakungu ubwo rero wari uzi ko ntazayibona iyi ni ikanzu yanjye iki gikanzu wambaye mu bukwe abagabo bakakwitegereza nicyo gitangiye kubukurura hano iwanjye oya ni ukuri mugabo mwiza ntukababazwe n'ubusa mfata nkubi turamurenganya ibyo yavuze ni nk'iby'abandi bavuga ndavuze ngo ceceka kubona nk'ubitageze ubwo aza hano mu bintu bidasobanutse mugabo mwiza wirakara pe ndabuzwa n'iki se ubu we nta na rimwe wigeze ubona umuntu aberewe cyangwa ngo ushime ukundi yambaye none urimo gushyigikira nkubita noneho niba ari ukurimba uzongera urimba ye baba we ava wiciye kanzu karisi nk'ubwo koko ubwo burakari butuma uca ikanzu umuntu w'inshuti yampaye ni bwoko ki koko oya ndayiciye ngewe karisi ntabwo nkina ariko karisi kuki ibintu byiza bitagushimisha ko iyi se ni nziza hehe nanjye mubera shani bakureke nanjye ungwemo ani ni ukuri nanjye nishimiye kuba ndi kumwe namwe nanone ubu noneho Sakwe turuzuye pe byiza mama ni twahugiye mu guhoberana twibagirwa kuguha ikaze yewe nanjye nabaretse kuko nabonaga mufitanye urukumbuzi hanyuma rero mbasaniye amakuru meza mama tubwire meya azaza gusura ikigo cyacu cy'urubyiruko murumva rero nta bandi badutaramira atari mwe
mwe muretse gato si ibyo gusa ibirori bizaba bishyushye kuko hazaba hari n'imurikabikorwa namwe muzagaragaza impano zanyu ikindi tuzanabazanira wa muhanzi witwa Knowless hanyuma rero indirimbo muzaririmba niwe wayanditse yanyohereje audio yayo kuri telefone ndaza kuyihanike muye mwitoza mbere y'igihe barengiye rero imyiteguro myiza ubwo nimugira ikibazo muzambaza mufite icyumweru kimwe n'igice cyo kwitegura murakoze mamani icyambere rero tuzambara ikigo tugomba kwemeza ahubwo ni wibuke kubwira mama wawe iyo audio dutangire twige iyo ndirimbo hakiri kare maze noneho najyaga nemeza akabuto yose noneho ngiye kwemeza Knowless ariko Pazo ubanza wibwiye ko uzaririmba wenyine ariko umva mani ni Sakwe ntabwo ari we wenyine urumva Pazo wibuke ko ntanakubabariye ubwo rero sinzi ibyo urimo kwishimamo ariko ubundi wowe nakugize ne sijya gufata ibintu ukabikuririza ukabigira intambara ntuzamenyere wanyu munsi n'ibindi njyewe ntabwo nzarimba Pazo naririmba ubwo murahitamo umwe muri twe nise muri serie we umwe ntazaririmba undi naririmba njyewe Anike ku giti cyane ntabwo nzarimba Pazo naririmba kuko ikigaragara kugeza uyu munsi ntarumva uburemere bw'ikosa yankoreye Sema cyabitekerezaho kweli yabize rwose kari njye ubagize yafashije murabizi ko mwaseba namwe ariko Pazo uririmba kweli umva mumbwire vamite nisangira mama dutahe Valentine muhise monde hagati yanjye na Pazo sivite monde koko umva ntabwo twirirwa tubitekerezaho cyane ani niwe tuzaririmbana ngwiki